None se era? Karame, papa. Muri iyi minsi ko abasore bazaga kugusura nkaba mbona batekiza, byagenze utera? Ako papa, nawe we ni buri kanya ushaka abasore bazajya baza hano buri gihe. Ko bahoraga batsimburana, byagenze? Ah, munyitondesha, ntabwo umugabo nshaka araboneka. Ubundi se urarambiwe aka Ubundi kanya? se ko bazaga bakanyimera na 300 nkajya Ndabizi ko nta zindi mpuwe, ari amacupa uba ukeneye, aha. Banyakeneye nyine. Kutabwira se murumuna wanjye, ntabwo muri abezi, ntabwo umubona ara Wowe aracyari umwana. Aracyari Ndacyari umwana se, muto ntabwo reka. yateretwa. Ni wowe Ni nyine. wowe ubu ngubu dukeneye. Urabona nyine ni wowe umaze gukura. Ariko papa nyine, umugabo nshaka ntabwo ndamubona. Ese uragira ngo nzashake wowe uzajya ujyana mu cyate buri munsi? Oya. Ntegereza umukwe mwiza ushaka uzamubona. Ubu ngubu uba warambangamiye. Gute se ka? Cyane. Barazaga bakankubita ayo 500. Wazagwa ku gacupa se, ahubwo ntibazagaruke hano. Ego ko ubwo se njye nazajya mbona Ariko yitaye? ahari uri umusazi, uri umurwayi. Papa, aka kanya urandambiwe usa. Naragumiwe se? Ariko Urandambiwe. urakuze, ukeneye gushaka umugabo. Ubwo icyo navuze ntabwo washatse kucyumva. Papa, ntacyumvisha, ariko nyine itonde, haracyari igihe. Nigendere, n'ubundi hari igihe nagera imbere iriya nkabona n'abarama agacupa. Ndabizi n'amacupa yawe rwarayiritse. Nubwo nta n'100 mfite mu mufuka. Papa nawe arandambiwe buri kanya, umusore, umusore bararara. Bivamo aho. Ngiye maze kurambirwa. Kirashyana mahane yanjye, ubundi burya kijya biva bya danger. Muze umeze ute? Bimeze bite se sha? Ni sawa. None se ugeze? Nari ngiye hano haraguru. Uri kujya he se? Nawe nayo ngiye kureba umukobwa wawe hano imbere. Umukobwa wanjye mupanga si ibiki? Umukobwa wawe ni chérie wanjye. Chérie wawe, ariko muzajya murazana ibirenge, nta n'icupa, nta n'100. Oya muze, oya, ntabwo njye napfa kuza gutyo gusa. Cyo nyihera magana angahe se njye kwinywera akantu sha? Njye ntabwo nakiburira. Ubundi arega, ubundi ni njye mukwe wawe? Abandi Nimba bose uyafite se wangirira. Abandi bose barakubeshya. Ngaho ngirira vuba nyine. Wapi, njye ntabwo njya niburira muze. Aya ngaya ni 500, kiragenda witemo kamwe. Aya yose se? Nayo yose ni ayawe. Aya yose urayamaye? Sawa nyine, nga nanjye kanjye kureba umukobwa Aya wawe. Nushaka uzajya uraza. Sawa. Kanjye kureba urwana tu, uyu munsi ndarubona. Meze bite muze? Umeze ute? Ni neza. Uri kujya he se sha kuri iri zuba? Nari ngiye kureba umukobwa hariya hepfo, ariko ubanza ari umukobwa wawe. Yitwa nde? Bamwita Era, ngo ariko ni Aisha mutoya ahari. Ushaka akazi se ngaguha akazira? Oya, ariko urabizi se muze, buriya umukobwa wawe naramukunze. N'ayo makabutura se sha, n'ayo makabutura? Ariko muze, amakabutura nibwo Ibyo gatereka. se ninde wabyemera? Urabizi, umukobwa wawe n'ubundi aranyemera. Ngagira iki? Umukobwa wawe aranyemera, ntabwo mbona se umusore. Ariko reba ibyo bikweto uba wambaye, wajya kureba umukobwa usutya? Muze wara tujye Ufite twubaha. amafaranga sera? Amafaranga? Ubu se ubu kuza kureba abakobwa bawe ni amafaranga? Hari igihe nagusangayo nkagutsindayo. Ukansindayo? Nose Mbwira muze nimba hari ayo ufite. Ntari bumuze, ndaguha desi. Ubaye uyafite. Ndaguha desi, ajye kureba urwana rwawe, singo n'ubundi ni icupa rimwe. Zana ayo ufite. Ayo mfite? Ariko umpaye menshi ntanamubwira akagukunda. Ingo. Si uwanjye se, si uwanjye. Kuguhereza uzaza, ni njyewe uzaza urakira. Kujya baraza nkabaturukana. Tubyumvikane. Ushaka ujya uraza buri munsi. Oya, kanzi itonde, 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 ariko manze nyakubahwa. Wirirwa urabara, umva we, nushaka uzanamurye sha. Ingo se uzaza uraniza. Ibyo mvuze si ibyo. Uzaza uraniza icyumba cyawe. Umva se. Uzaza uniza. Uzagere gutya umuvovore. Uzaza uniza icyumba cyawe, sibyo se? Oya, uzubaka izawe. Nzamuvovora. Ngaho muze. genda. Singo se? Genda. Sawa, nari bimiji. We bijaju, we bijaju, meze bite bijaju? Sawa sha. Poa poa, ngo gute se? Akira, tereka yikera, nuko umuntu azajya agutwara Ariko agaciro sha, ntabwo guhuha. Ibyo bintu byo gusuhuza gutyo kari iby'abarara. Dore ubundi kera twageraga gutya, tukajya gutya, tukajya gutya, tukajya gutya, tukajya tujyana gutya, ariko ibyo bintu byari byatumye. Nanjye nyiri umusore narabikoraga. Nyine viye nari nshaka baby yawe, nyine nari nshaka kujyana ndebe ukuntu twabigenza. Ibaby ni ibiki? Ibaby ni iki? Nyine ni genge yawe nyine, hari ukuntu Nyine mbwira numve. Kiriya cyana cyawe nyine nari nyishaka nyine ngo nyibikeho tu. Mfite ibyana byinshi. Ufite ibyana byinshi. Ahisha mutoya nyine uri kurana niwe umbereye. Muraziranye? Ni umusore meze neza. Muraziranye? Turaziranye cyane. Mwamenyaniye he? Twahuriye mu kazi iriya hakurya aho twakoraga. Ubwo rero twari twavuganye ko nzaza Gusa kumusura. rero mubwire wa mwana we, njye ntabwo wapfa kuvugisha umukobwa wanjye utanguriye n'undi. None ikintu ushaka ni iki? Akira, Icupa nyine. terekaho ikintu nyine ku bundi tubikurikirane. Witwaje angahe? Ubu se aseviye nazayagwa mu nkwano, nta kibazo. Urasoma make nkaba Akira nicomokere. Uracomotse? Yo gereyo se. Genda nariyo, genda. Ariyo se, ariyo se. Akira, terekaho ikintu. Ariyo nushaka. Yes. Ako bezi, buriya papa yarasaze. Sobanura mugane. Ubu aka kanya murandara. Ni sawa. Meza mute se? Ko nagushaka se? Ko wicaye se, wicajwe ari ndwaye? Karibu hano. Aha ni kwa so, ni kwa nyoko uza wicara? Basi ngambabarira. Ngavuga vuba iki kugenza ugende. Okay, icy'ingenzi nyine nenda nkubwire ko ngukunda, kandi rwa rukundo rwa nyarwo atari urwo kubeshya, kandi ndi sérieux. Imana ija ntabwo wazicuza. Uri kwandika message ariko? Nicyo kikuvanye iwanyu? Ubu biraguhuruta, urenze imisozi n'ikibodaboda, umukobwa wakurenze ngo uje gutera. Urumva uri Bya nyabyo, Imana iri sérieux, kandi nanyemeye njye nazakujyana no mu ijuru bibi. Ariko Nta juru ryawe dukeneye rero. Ntabwo wabyumva mama, wowe ushaka wagira dadiho, nta kintu. Nta mwanya mfite wo gukundana n'imbwa nkamwe n'imisibo. Kuko unyise ngo ndimbe. Rega. Basi yaba ari n'imbwa byibura zindi zisaka ibisasu, nta nubwo unamo kantu uri Amafaranga n'umusiga. ndayafite ariko da. Amafaranga yawe ntabwo Ese urukundo tuyakeneye. ni amafaranga? Nimba urukundo ari amafaranga, uzakora n'ubukwe na bakuri kuza uratanga Basi bwa amafaranga bwari barabuze. nyemerera mani, sibyo? Kwemera ni agahato. Ntabwo ari agahato. Ntabwo tukwemereye, kandi inzira yakuze ngenda akiye kukiyibuka. Mbabara utururuke ugende uve hano, hano ntabwo ari kwa so. Ntabwo birimo kabisa, ndagenda ntegereje igisubizo cyawe cyane. Nta mwanya tugufitiye, nta mwanya dufite w'ingegera nkamwe. Yo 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 yo, nyamaze ushaka wagira da. Amakuru yawe ariko? Hano wahageze. Ako hano ni mu baba. Hari uwabwiye ko hano ari mu igobe. Mwe kumwe na Isa. Ako se. Yicara basa hano ni iwabo, ushatse ukahabona ushatse. Ako hasi mwahageze jya? Nyine mwana, uno musizo ndabona afunze umutwe kabisa. Hano se waje kwenda iki? Wagiye kuzana ibyuma se Waje ukamufungura kwenda nibwo iki mwa? nafunze. Ahubwo se waje kwenda iki? Njye naje kureba Aisha mutoya wawe. Uyu mukobwa nyine njye arankunda, ariko we Wibuka ntabwo se ya gahunda wampaye? Gahunda bwoko ki se? Mwasekeje gusa. Ese mureke mbabaze, hari uwabwiye ko indera himukiye hano? Ako Aisha muto, ubu uriyibagiwe koko ya gahunda? Mwarwaye trauma. Ako utiye. Hano ntabwo ari mu igobe. Abarwayi. Wasanganye Wirengagiza ukavuga ko neza papa wawe bwawe. yaguhaye amafaranga. Genda umuhaye amafaranga? Wakihanganye bya. Amafaranga yo gukora iki? Uzi ko duhuye ndi kuza kukureba. Hanyuma se papa arangurisha, yakubwiye ko Mani, nanjye hano hari Nawe wayamuhaye. Bareke nigende. Mwumve mbabwire rero, niba yabahaye n'amafaranga. Wagute se? Reka mbe nicaye mwa icara. Nta mwanya mfite wo kujyana n'ingegera namwe. Tambuka wicare hariya. Ako se wagiye muhaga? Tambuka wicare hano. Uyu ni wanjye mani muhiga n'ubundi mukomeze hata baby. Nkoza izo ncaba ngo intoki zitanyura. Wowe muretse nijye mukuru. Nihanaguye cyane, ariko sashyira kandagira. Si ubwo mwabuzanye ubwo buri nete ubu bakwiye ari ubukeneye hano. Ako se wowe ugiye kunyirengagiza? Banza ujya kwiborosa, ndumva umwuka ufite atari mwiza. Ndakwemera, ariko sinumva wankunze. Mbabara umve imbere, nta mwanya mfitanye namwe. Abangaba bareke twiganirire se. Oya muragana se, we umukobwa mwiza nk'uyu ni uwanjye mani. Maze rero nanga imbwa nkatora n'abazicira nk'imisega n'irangiye hano. Izi ni imbwa, izi ni imbwa. Mwebwe nkuru ya mbere hano. Njye ndi umugabo. Imbwa. Mwe Imbwa. mugende, ninjye mukuru, ninjye mugabo ari. Imisega umwe, ibiri, itatu, umwe, ibiri, itatu, mwese muri imbwa. Ayi, nanjye ndi imbwa. Muzekereza mbare kabiri mwamfuye imbere. Hakorera iyi nkweto nambaye ukaba uri kunyanga kuri wanyemeye. Kujya kubirengagiza gisabwa kugira umuntu akwegukana Imana. Uzi ikintu gisabwa? Nuko mwese mwamva imbere. Umva, kubwira Imana. Mukajya gushaka abo kuri level zimwe namwe. Viye wawe namuguye n'akantu ariko se. Genda ujye gukanya. Namugura. Niba waramugura akantu, genda guhenya. Mwemera akamuhaye. Genda aguhe nyina. Ikibabaza ni iki? Kuko yingwa arata ngo afite umukobwa. Umva se. Gusa nyine nta nubwo yenda neza. Ibyo mari ibyo byoroha wumvikane n'abantu niba twaravuganye. Wamfashe ukambara izo ntoki mbareka birangoye izo njaba zawe. Ibyo ngibyo mani jya ubyihangana. Abantu bose mani ujye wakira, ntabwo uzi aka kagahungu wakaramira n'ibizaba wanyumvishije ubagarira wese mani. Ubundi rero ndababwiye ko hano hari igobe. Ariko uzi ko maze iminsi 5 ngutekera abangaba sinzi niyo baturutse nishakira wowe aka n'ibiceceke. Ceceka mbanze mvuge, muranyumva? Muri N'ibiceceke. mwese nta n'umwe nkeneye kureba mu maso yawe. N'ibigenze tubyirukana ari ubundi ngo muri mwese ntakeneye kureba mu maso uretse njye guhera kuri iki ngiki cyo ku ruhande. Akizimuka zasaze mugataha. Mwagiye ariko nimba bari kubirukana birukane nyine. Ni wowe mugabo, ahubwo twumvikane mbare kabiri ndabona sheri yaje, mwese mbabone mwicajwe hasi mbare kabiri. Aha. Ati sheri ni kabiri. Bite se? Sheri ni karibu. Yewe nakuri nyine ni mupfusha. Uneshere wawe. Igisa cyo ni cyane. Uyu wa nkoni ugenda gake. Mani wavuye. Ugenda gake turaturaza. Nuwase arya iwanyu. Wamuretse. Kanywa inkari. Uyu ni umusaza. Yamara. Umva mani Icyo yabanywa cyose. Bro, Wenda turazizi. Uyu ni umujura. tudapfa ubusa bro. Igize impanuka yakibanza. Kumi n'ejo. Ah, ni njye muvandi. Buri duhura ku kabari shaka wibagirwe twakoze. Ya natanze amafaranga nza kukureba. Ariko ngumeze neza. Niko umva se. Twakongera tugaciringa se bari kuri bya biporo. Ubundi izi mbwa zarasaze. Arega naje Umuntu arabaha butamwa mukongeraho na ngenda. Niba nabaye Ariko urabona kujya nakoze kwicaza. urugendo rw'amasaha 8 nza Kajya kukureba. iwawe. Byari kuruta ukajya muri Muhazi. Njye nza kukureba amasaha 8 yose. Nari nabigutumye. Imana waretse tukabana. Byirengagize tuvugane nanjye. Nari nabigutumye kuza kukureba. Bibaho umwanya. Uyu nguyu arunyuza no mu mazu. Wowe uri kumwishinga yewe wowe wayitayemo. Cyane se. Ese noneho nta kibazo. Se wavuyeho nkawe uragwaye. Akugwa muri gitondo. Ubundi kambabaze. Ubundi muri yabuze amagambo mwabuze imigozi. Reka twumvikane. Wama kanya mwicaramo hano. Kicari iwawe. Ariko ntukavuge ibibazo murabyaranye. Hano hari ikibazo kiri. Jya ku kagari wewe ntarebe. Ikibazo tugikemura mu kanya. Tugihuriye. Wewe nande? Ubwo manzi umbaze. Wewe nande? Nawe twese ko turanga. Turanzi. Umenye ngo ni iki. Wowe uramaza mani uri mugenzi wacu ukaza utuzana. Kazana nyiramuhoza. Yaba ari mugenzi wanyu bayicaye nkaho wicaye. Ariko we ntanagukunze haruntu. Umfashije wahaguruka ukigendera. Ntabwo mwicarira. Ahubwo wowe mu mwanya Cyangwa ukavoma. Kaveho roho karindagiye. N'ibintu Icara. Kwamubikora na sende ubyica. Hari twigendere mani ahangaha. Reka twigendere mani. Wabonye abana bari mu rukundo. Basi ngonsezeraho mani. Icara gato manzi mbabwire. Oya mani nese ubundi kwicara nta Manzi kibazo. mbabwire mureke dukemure ibibazo. Oya mani ayo Mureke nta dusase inzobe. kuvugisha. Wowe nuko wicaye aho Twasasa ngaho. inzobe njye. Ugaseka uri gushinyikira umuntu Uyu ukajya wasanga acika inzoka zawe n'inzobe. Ntabwo njye nishimye mani. Urebye nabi nabi. Wakwishima se? Urebye nabi nabi. Mureke mbabazi, nk'ubu kuba babyara bamuhaye igikoma, igikoma nyoko yabyaye ababwagura cyane. Ntabwo babaye amata wowe. Reba yewe mwanyweye ariko ni amashunushunu. Amagurube gurube. Mureke mbabwire iki. Ngaho reka kwiyahuza amagambo mbaba bajya gushaka umugozi nk'ari hirya bari Tuza sheri. Ntabwo ari njye babwiraga. Ni wowe. Nawe uri nete n'ubugesera. Genda ntari mu. Genda. Nanjye reka nkubwire ijambo rimwe wumvishe. Umaze urugendo rw'amasaha 8 nza kukureba. Ntabwo nari nagutumyeho. Uzanyirukankaho. Oya mani. Umva se. Ibaza nirukanse ku nguru. Uzanyerera natagushaka. Nakitwa ku ngurube nshaka iki? Nakitwa Uzanyerera natagushaka. kajya iwawe. N'ubundi wowe uri gakaramo. Mbese ubundi amafaranga uremewe kiriya gisaza agenda kigambanira Genda mugire nka ntabwo ngera amafaranga yanjye nayaheba Uri kumurika. ahubwo reka Ariko sinandika Wagira ngo reke mu kadari. Uretse biracyaza. Uretse nanjye kwemera ariko kiriya gisaza agenda Nawe ubuhungu ntabwo amafaranga yanjye cyayamenye. Njye ntabwo mva. Ureba ko Ndavanyemereye ahubwo ndanicara. Haguruka nkubwire. Nshaka kubyigana n'ibinyoni mu kirere. Nanjye mwihera impano disi. Impano. Ngaho uzana iyo mpano yawe. Kuba impano. Zana ndayiyambika, nta kibazo. Zana ndayiyambika. Gira neza ariko nkwambika, ariko sa icyo bitwaye. Ako ngaka ni ak'urukundo. Uretse ububwa bwawe uzajya ubujyana ahandi. Ni wowe wanjye. Ni umutekano. Nayo ukumbuye. Cyane se. Yego. Nanjye ni uko. Utari uherutse kuza kundeba se? Nyine urebye ejo bundi nari nagiye mu Misiri ukuntu bimwe byagenda neza, nyine biba ngombwa ko nindaye. Gusa nyine hagati aho nanjye nari naragukumbuye. Kandi siko nari naragutegereje, kandi nari naragusezeranye. Ah, voilà. Erega n'ubundi uri uwanjye. Yego, nanjye yego, nawe urabizi ko ari wowe wanjye ubundi. Subizi se? Kuva ku bworo bw'ikirenge kugeza ku musatsi wanjye. Nanjye nsinziriye ndakumva. Ah, beshya kubi, beshya. Ntabwo nabesha, ntabwo nabesha. Keke ni byiza. Nta mpamvu nyine yatuma nkubesha. Yego. Nanjye nyine ndaguha. Ndebye mu maso nta rukundo mbonamo. Si n'urukundo gusa, ahubwo n'impuhwe n'ubuntu byose mbikubonamo. Kugira ngo ni za zindi za Mesiya waje kwitangira abantu. Nsigaye mbona ari njye muntu Imana ikunda kurusha abandi. Ubundi mba mbona nko mu yindi si tuzavukira uzazwi nka Mesiya wowe ubundi. Nta kibazo. N'ubundi uri uwanjye. Hari ikibazo se nkujyanye ahantu? Ke nta kibazo. Uretse gato. Ok, manze nkuhagurukiye. Yo man, akagenda banamfashije. Kurije. Sha umva mera. Gusa nyine nta kundi maye ni ugupfusha. Buriya rero ko ari ugupfusha, njyewe ntabwo nzavira mwaho, ahubwo uzi n'ibindi. N'ibiki byabaye wowe? Kiriya uriya musaza isa wira bebi yanjye namuteyemo n'ibiceri mani bazavuga. Uzi se ngo ni wenyine? Uravugisha ukuri? Ni ukuri mani, ntabwo ndi kubeshya. Nawe se mwa? Uzi njye byaganje ho. Ahubwo njyewe ni kubita. Yo, akira se. Yala! Umva se mani. Uzi ko nagihaye igisasu cya 5 mwa. Nagihaye cya 5. Umva nyine karito. Ya. Ushaka kuguha akazi mani. Gira hino ngo, gira hino wumve. Gira hino mwa. Nyine uko ni bimeze. Hano hepfo tugiye gusura icyaha, sibyo? Noneho ise nyine twari twaramupesha ibiceri, ariko nyine araturaburije nyine uwo mukobwa. Kandi icyo gisaza dushaka ngo ufurize, ni wowe bandi tugira muri karitsiye nyine. Ahubwo urabidufashamo, ibiceri ntacyo twaguha. Mani njye kubwangiye ukuntu byambabaje, nagukubitamo senkani mani ukadukorera akazi. Njyewe uretse na senkani twe nadukora ibyo dushaka. Nose mukure izuru cyangwa mukuremo ururimi. Icyiza wamukora mu rwagashya. Ushaka wanamwikorera ukamuzana nk'akarambo mani. Mukuremo amabiya niyo. Kamukoremo rwagashya. Umwikorere n'akarambo nyine. Nimunyekugera izembe. Sawa. Nimunyekugera izembe nkwereke ndaribobora. Ayo rero, ayo mafaranga tugiye kuguha. Ayo mafaranga Ni vanse. neza. Iyi ni vanse tugiye nyine, wowe wishoke. Tugiye kuba tuguhayeho vanse ubundi ririya rigendo. Ariko wowe urakora akazi cyo. Bateteri hagati mu kibuga. Kandi wowe wambara. Wowe mani ugaterura nk'akarambo. Ubundi wewe ibindi utubaze nusoza. Igisaza nka kiriya mani gitume kimbeshe ngiye gutereta umukobwa wa Nyange. Ibi ni 80,000. Urumva ndebeka ahantu hakomeye Ibyo cyane. ni 80,000. Nusoza ubundi wewe uze. Iyi ni sefu wacu. Poa poa poa. Ntacyo. Munyereke akazi nkwereke. Wowe genda nyine. Nikore. Wowe turamukurangira neza. Turamukurangira neza. Ubundi Wallahi wallahi ni iki ni? Wabikemuye, sibyo? Munyereke irizembe. Irizembe tugiye kurikwereka. Kayimani genda uhita ukoma umuntu umwe. Hari ahantu akunda kunywera, uri kumva? Ubundi wowe ibi ntabikaze. Iyi reka tuyigufashe nari. Ubundi wowe Ubundi wowe ukuntu ibintu bimeze. Ahantu akunda kunywera. Ugiye kubikurikira. Kandi aca muri ino nzira, uramutega ubundi ibindi binoze. Sibyo? Wewe ugiye kubikurikirana ubundi kwaje. Wewe uhite umurya ikintu. Saa sita. Saa saba uduhamagara tubwaka akazi wagashoza. Urumvikana. Abandi bazamitana. Narakubwiye. Muze sitopu muze. Sitopu ikisha. Uri kugenda muri kange warizembewe. Ndekura. Ushaka indwano sha. Atagira ibyo uzamura. Ariko sha. Mwibarira ndi kubona. Umuntu uri gufata sha uri kumubona sha. Umva mvuye i Burayi ejo bundi sha. Wamaze amazi. Muze rukuta ku nzu. Wateruye ibi. Rukuta ku nzu muze. Agatwenge. Reka reka reka. Ariko kushaka kumubona Nk'ubu mumeneye phone wavuga ngo iki? Niko Witana umuntu yakumena. uracyaza. Haguruka tumuce. Nanjye uracyaza. Yamvunye umugongo. Niko. Aka kana ni agasa. Wesha. Umva wandikeye umuhungu uri mubi. Witonde wowe. Mbasa. Nk'ubu se ngo njyewe nta nakunoba. Ako sha muze. Ariko ari wowe. Mbasa. Umugongo yawe uciye. Umugongo yawe uciye. Ndabamanuka n'ibisa. Ariko se nawe uri kwiyenza ushaka iki? Umva se. Mukabuze.